Bravo, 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 mezzaneza. Makul. Rakoze, umuyobozi w'akarere ka Gasabo, abanyacyubahiro bandi mwese muri hano, namwe ntore z'igihugu cyacu, nishimye kuza kubana nawe. Ubundi nari nagiye n'ahandi muri aka karere ka Gasabo, hanyuma kuko nari nabipanze Minisitiri Kaboneka ejo tuganira arambwira ati ariko uzaba uri mu karere ka Gasabo umenye ko abayobozi b'akarere hari aho bahuriye kuvuga ko ngomba kwibuka ko naje gutanga umusoro. Ati abayobozi bashobora kumerera nabi ejo ukagenda gusa, numva rero ko bihuberanye n'uko muri hano, biranshimisha kuvuga ngo ibyo nari nagiye gukora nkomeze n'uyu muhango ufite agaciro wa ngombwa nawo nze nkuzuza. Nta n'ubundi byari koroha kubabona mwese uko muri hano ubu ngubu, kubabonera icyarimwe ni umwanya mwiza. Ndagira ngo rero nk'uko bisanzwe ndabaganiriza nk'abayobozi b'igihugu cyacu, turavuga Gasabo ariko hari n'abandi mwatumiye baje bari kumwe namwe bo mu tundi turere tw'umujyi, ariko abari hano ni abayobozi b'igihugu cyacu, ni mwebwe abayobozi, ntabwo ari ba minisitiri, ba perezida ba gusa, mwebwe uko muri hano. Iyo mudakoze ibintu neza, iyo mutumvise neza, byose birapfa. Nta minisitiri, nta perezida, nta babikosora ngo bikunde mwabyishe. Ibyiza ni mwe binyuramo, ibyaba bibi ni mwe byaturukamo. Niyo mpamvu umuyobozi w'akarere ubwo yavugaga yavuze bikorwa neza mugasuzuma n'ibidakorwa neza. Hari ibindi gihe nshaka kubasaba nongeraho mujya musuzuma ibidakorwa, ahubwo hari ibikorwa neza ubwo abantu baba bakoze neza, ahubwo hari ibikorwa nabi biba bikwiriye gukosorwa, hari n'ibindi biba bikwiriye gukorwa ntibikorwe. Hagati aho murabyumva, iyo mvuga biba bikwiye gukorwa ntibikorwe, cyane cyane aho mpera jyewe ni ukuvuga ngo niba tubifite mu bushobozi bwacu kuba twagira icyo twakora cyaduteza imbere, cyateza imbere abo tuyobora, cyateza imbere igihugu, tukakibagirwa
Basa tukakirengagiza ntitugikore haba hari ikibazo. Kandi gice kinini rero gice kinini ni ibyo ngibyo biri mu bushobozi bwacu tudakora. Ugasanga byaduteye ibibazo. Kandi ntange nk'urugero murabizaho muba muri muyobora hose. Reka mpere ku by'ibanze bireba igihugu cyose bibareba namwe. Iyo tuvuga ubuhinzi cyane cyane iteka tugahora dufite ikibazo cyo kuvuga ngo inzara iratumaze cyangwa izamara abantu, kubera ko imvura itaguye, kubera ko ibihe byabaye bibi. Ubu ni ukuvuga ngo ubuhinzi bwawe buzagendera ku imvura yaguye cyangwa itaguye. Niba ari igihe cy'imvura ntigwe, twese uko tumeze hari ibyo dufite mu bushobozi bwacu kugusha imvura igihe tuyishakiye, tukayihagarika igihe tutayishaka. Hari ufite ubushobozi muri twe? Ariko dufite ubushobozi kuvuga ngo ariko igihe yaguye aya mazi ayo ngayo biri mu bushobozi bwacu. Ubwo yaguye kureka amazi kuyafata ngo tuzayakoreshe igihe imvura izaba itaguye, ibyo biri mu bushobozi bwacu? Iyo utabikoze uhora uri wa wundi utegereje imvura kwigwa ukeza, yaba itaguye ugapfa nyine ukishwa n'inzara. Ibyo ko tubizi kureka amazi kugira ngo tuyakoreshe cyangwa se dukoreshe n'andi ahasanzwe, hari imigezi isanzwe tufite n'imvura itanaguye, hari uburyo bwo gukoresha ayo mazi twuhirira imyaka tukeza n'imvura itaguye twari tuyitegereje. Ibyo nibwo bwa mbere mukibyumva? Nibwo mubyumvise bwa mbere mwese hano? Kuhirira imyaka nibwo mukibyumva? Kuki byatunanira rero? Hari amazi dusanganywe, hari imvura igwa ubundi ntigwe, iyo yaguye itanga amazi. Guhora rero tuganya umwaka umwe, wa kabiri, ikaba itanu, ikaba icumi, makumyabiri, tuganya ngo imvura yabuze. Yabuze ibintu bigacika. Tukajya gusaba ibyo kurya. Ntabwo ari byo. Nitwe kandi bireba ko turi hano. Nitwe abayobozi, nta bandi bayobozi b'iki gihugu dutegereje tuzabivanamo, nitwe. Niba hari uwo utegereje, nitwe. Nta wundi. Undi we uzategereza aba nka ya mvura
yashatsiragwa yashatsa araza akakuzanira akakugemurira yatabishatse ntabiza so imvura itaguye wo kugemurira ntabishake ubu wande ubahute bigenda bite urapfa rwose urashaka kubinyura iruhande se urapfa ariko se ubu ko twireba hano dusanga turi abo gupfa oya navuse ntabwo twaba abo gupfa ntabwo twaberaho gupfa dufite ibyangombwa byose noneho dufite n'abayobozi bakwiriye kuba bumva bafite nabo bayobora bakwiye kuba bakorana nabo abantu ntibapfe icyo kibazo igihe muhuye cyose mujye mugitekerezaho mwibuke ko ari inshingano yacu bitureba ndabibwira mwebwe nuko nabibwiye abadahinga cyane cyangwa abatora ubundi mwe muri mu kategori y'abanyamujyi banza mudahinga cyane nk'abandi bo hirya iyo mujyi ariko namwe bibageraho ibyo bikorwa cyangwa ibiva muri ibyo bikorwa kandi nubwo ari mwe mubwira ubu ngubu n'abandi ubwo barumva icya kabiri umutekano muri rusange ari muri Gasabo ari mu mujyi rusange ari mu gihugu hose umutekano hari umutekano w'imibereho nari mbanjirijeho hari n'umutekano wundi naho noneho wo kugira ngo niba uryamye n'umuryango wawe mu nzu uravuga uti ntawe uri bunsange aha ngo ahungabanye umutekano wanjye n'umuryango wanjye ntawe uri bume n'urugi cyangwa ntabwo ndi busohoke niba ngenda ngo mpure n'igisambo n'ikidatwara ibyanjye gusa by'umutungo gitware n'ubuzima kuko ibyo birahaba nabyo hari umutekano wa wundi wo kugira ibyo kurya ukagira amazi ukakwivuza umwana akiga ugakora ibikorwa bikaguha umusaruro ibyo bitanga umutekano wa ngombwa ibyo nari mbishyize iruhande umutekano mvuga n'uwo n'ibyo ngibyo niyo waba wabyujuje urikorera wahinze woroye wacuruje wagize umusaruro wakoze neza ariko ugomba kwibuka ngo hari undi mutekano ibyo wabigezeho ntawe ukwiriye kubihungabanya ntawe ukwiriye kuza ngo amene inzu yawe avanemo ibyo wakoreye ntawe ukwiriye kuza mu rugo rwawe ngo akuzize icyo uri cyo cyangwa icyo wemera ubona undi mutekano twebwe rero aho tuva nk'abanyarwanda namwe banyagasabo murimo
turava ahantu umutekano w'ubwo bwoko bwombi wabuze amateka aho tugomba kubaka umutekano w'ubwo bwoko bwombi umutekano w'ubuzima uko tubaho uko tudere imbere uko igihugu gitere imbere uko gikura uko twese tubigera mu ruhare cyane cyane mu nshingano z'abayobozi ari wa mutekano wundi wo ngo ibyo ngibyo niyo tubikora neza twabyujuje kuki nabikora nkatunga nkagira umusaruro nkamera neza n'umuryango wanjye ariwo nkaza kwikanga ngo hariho uri buze kunkurikirana ku bindi yumve ko nawe bifitemo uruhare ibyo nahashye cyangwa ibyo na umusaruro wanjye umuntu awuntereho awuntereho utware cyangwa aze gusa ndebe ngo ariko urabiza ahangaha ntabwo ukwiriye kuba uhari wowe umeze utya wumva utya uteye utya ngomba kubikwishyuza umutekano ubu bwoko bubiri niwo duharanira niwo tuberaho buri munsi buri munsi buri munsi iyo rero ibyo mwavuze mu rwanya ibiyobyabwenge ibiki iyo haje ibiyobyabwenge ubwo ni umutekano nawo noneho rero bya bindi by'ibidakorwa niba hari abantu b'ibisambo hari abantu bakoresha ibiyobyabwenge mu karere mu mudugudu mu murenge ukabyihorera wenda ukabuze ngo bigire ingaruka ku bandi uriya uyu nguyu w'ibiyobyabwenge yagiye guteratera ahandi ntabwo atera mu rugo iwanjye reka mbyihorere iyo ucecetse iyo utabigize mu ruhare bikajya ku bandi bigeraho nawe bikakuzaho cyangwa se abo bandi uvuga bijyaho bitari wowe ingaruka bibageraho twese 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 hamwe zitugeraho nk'igihugu cyane cyane iyo umubare w'abajya muri ibyo ugenda wiyongera iyo umubare ari munini bitugeraho ingaruka zigaragara twese niyo mpamvu rero iyo mubiganira muvuga ukuntu abantu bakwiye kurwanya iyi mico mibi itugiraho ingaruka cyane cyane bijyanye na wa mutekano navugaga ubwo murabyumva ikivamo hakaza ikindi rero muri abayobozi muze mivuga ku nzego zose bitari mwe ikibazo kiba gihari kinini ikintu kinyereza mutungo ikintu cya ruswa ikintu cyo kwikanyiza ibigenewe abo uyobora
ukabigira ibyawe. Kwikanyiza bikaba ibyawe, igihe cyose bikaba ibyawe. Ku bya rusange byose iteka ku ijana, kumva ko ugomba gufataho 30 ikaba iyawe. Abasigaye bagasaranganya umubare usigaye. Wowe ku muntu umwe ugatwara 30, abasigaye bose tugasangira ibisigaye. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Ku buryo buri wese uko abantu baba bicaye hano, ku mwese muri hano, ko twese turi hano, ntabwo tuba dukwiriye kureka uwo muntu ngo atware iyo 30. Dukwiriye kubyanga, tukabyanga. Naho iyo ikidakorwa ni bya bindi. Iyo ucecetse ugasigara uvuga uti birage, cyangwa se akaba ariko wumva ko abayobora ariko bagenza, cyangwa se ukabibona ukabyihorera gusa ukavuga ntiwumve ingaruka bikugeraho cyangwa bigera ku bandi, ubwo hari icyo utakoze. Ntabwo ari wowe wibye ya 30, ariko wabibonye, wacecetse, wabyihoreye, ntugize icyo ubikorera. Hari ikibazo. Ntabwo bihagije kuvuga ngo ntabwo ari jye wibye. Wibye biramureba, niwamufata n'ingaruka azazibona. Niwamufata bande se? Bande batari wowe? Bande batari wowe ubanza ukabyanga, ukavuga ko atari byo, ukumva ingaruka zabyo, noneho ugashaka uburyo uwo muntu abibazwa, ntubijyemo ngo ubikore nawe utyo. Icya kabiri, ntubiceceke, kubera ko iyo ubicecetse bigira ingaruka. Niyo bitazikugezeho wowe uwo munsi, ingaruka zizagera ku bandi, nashira igihe nawe bikugereho, izo ngaruka zikugereho. Kuki mu bana bacu b'amashuri, bana biga, kuki abashaka iby'ubuzima, abajya mu mavuriro gushakayo serivisi, kuki bagerayo ntibazibone, kubera ko ibyagombaga kujyayo abayobozi babinyujije ahandi? Kuki za mituweli, icyo zikwiye kuba zikora zitagikora kubera ko abantu babinyujije ahandi? Ni bande si muri twe? Ntituba turi abayobozi kuri izo nzego? Niyo umuntu akuruta kuvuga gusa ngo si meya se wabikoze, si umuyobozi runaka se wabikoze, arakuruta, ukarekera iyo? Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Ariko aho bihera
ntabwo ari ikibazo kiri technical. It's not a technical issue. Ikibazo cy'umutima. Ikibazo cyo kubyanga ukavuga uti ntabwo nakora biriya kandi sinshaka ko nanjye hari uwabinkorera. Ubwo ni ukuvuga ngo aho mbibonye ngomba kubirwanya. Sinabikora ariko nkwiye no kubirwanya. Ntabwo waba uri aho gusa uri umwere uvuga ngo jyewe biriya bariya mwumva bari aho bagira batya jye simba arimo. Okay, ni byiza ntuba arimo ariko ukora iki? Ikindi ukora kibiki? Barimo ariko iyo babikoze bigenda bite? Bagenzi bawe abandi wabonye bigenda bite? Icyo ni ubuyobozi. Ndavuga ubuyobozi ntabwo ndi bubagere mu bintu bindi biri tekiniko. Babwira inshingano. Inshingano zihera ku mutima zigakoresha ubwenge kugira ngo kigomba gukorwa gikoreke. Ntabwo njye butinde mu bintu by'imibare by'iki cyangwa ibintu biri tekiniko. Ndavuga umutima. Ndavuga inshingano. Ndavuga ubuyobozi. Ndavuga kuba wumva aho uva n'aho ujya. Icyo mvuga, icyo mbwira abayobozi mwese, ku nzego mwese muriho, buri wese abifitemo uruhare. Mubirwanyije biracika. Mucecetse cyangwa mukabishyigikira, ubwo bibona intebe bikicara. Bikatugiraho ingaruka twese. Mumaze iminsi mubona inyandiko ziba ziri ahantu hose bavuga abantu ku isi bagashyira urutonde rw'abantu ukuntu basumbana muri ruswa. Mujya mubisoma? Aha, twebwe bamaze kujya batubwira ngo uko turi bagufi muri ruswa ntabwo turi barebare cyane. Ntabwo tugaragaramo. Turapima nka sentimetero. Abandi rero hari abandi b'ibihangange. Ariko rero icyo bivuze ni iki? Ukurushaho kuba igihangange niko ibintu by'iwawe biba byaracitse nta kigenda. Iryo zina rero u Rwanda rumaze kugira rwo kuvuga ngo mu bantu batemera cyangwa barwanya ruswa bakajanisha nyine ntabwo babivuga ngo turabere ariko babasumbanisha abitabira ruswa cyane n'abatayitabira cyane ariko ubwo nabo baba bahari. Ibishimishije ni uko ntabwo turi muri ba bandi b'ibihangange muri ruswa. Ni ukubera ko hari iyo ntambwe yo kuyirwanya iri mu sisitemu yose, iri mu gihugu, iri mu bayobozi, iri mu ki. Nubwo n'ahake yagaragaye nanone biri muri abo bayobozi. Icyo mbasaba rero ni ukugira ngo iyo ntambara yo
urumva byo byizina gusa byo kukubwira ngo uyu azwi ko ari umuntu ukunda ruswa cyangwa iki gihugu kirazwi ko kiba muri ruswa gusa urumva ntabwo ari bya bindi navugaga biri tekeniko ntabwo ari ishuri iri tekeniko ni ishu ni ikibazo cy'abantu cy'igihugu cya society uko cyitwara ingeso imico uko twifata agaciro twiha nk'igihugu iyo bavuze ngo abangaba barazwi ko kuki bitabashimisha mwebwe ubu bitashimisha ninde kuvuga rero ngo iyo ntambwe tuba tumaze gutera nanone nimwe bayobozi mugomba kuba muri ku isonga ryo kurwanya iyo mico mibi izina ritazahinduka tukajya mu bihangange bya ruswa ntabyo dukeneye kuko nta n'umwe nta gihugu kibizweho ngo bivuge ngo bimeze neza kubera iyo mpamvu nta kiriho ariko cyane cyane aho biba biri mu buyobozi tubirwanyije mu buyobozi hagati yacu ngo tuba duteye intambwe nini cyane wa mutekano nahereyeho navugaga urushaho gutera imbere umutekano wo gutunga wo kugira ibitunga abantu bibateza imbere uraboneka umutekano wa wundi wo kudahohoterwa wo kutazira ubusa kwantu gukurikiraneho icyo uri cyo icyo utunze iragabanuka yushatse rero kubibangikirana byombi bibangikiranya uratakaza bayobozi rero ba Gasabo n'abandi bari hano igihugu cyacu ngira ngo mbabwire ngo n'urugambaga nk'urundi rwose aho twahereye urugamba rwo gutera imbere urugamba rw'imico muri uko gutera imbere urugamba rwo kumva ko ari twe tugomba kwigira nta wundi wa tugira urugamba ruharaho iteka iyo mwahuye mutya ibyo musuzuma mujye mubyumva bibajyamo mubishakira ibisubizo aho habonetse ibyo bibazo umugi n'iki gice cya Gasabo umugi uratera imbere urihuta ariko umugi ni igipimo kandi turashaka ko biba igipimo cy'ibindi bice by'igihugu nabyo ukuntu bitera imbere ibice bimwe biratera imbere kurusha ibindi ariko byose bigomba gutera imbere nitwe tugomba kubiteza imbere ntabandi nitwebwe bayobozi muri hano mwese uko muri buri wese afite uruhare rwe afite umusanzu we agomba gutanga tuvuga umujyi ufite isuku umujyi
ubakwa byihuta ukura byihuta ubwo n'abanyarwanda babirimo kwanze tureba tuvuye mu industrial zone hariya mu special economic zone n'icyo nshaka kubabwira ngira ngo ndangirizeho mbaho umwanya namwe mugire icyo mubwira hari ibintu twasanzeyo bihakorerwa murumva twashyizeho muzi mwese ibintu byiswe made in Rwanda murabizi hari ibintu nahasanze abantu bashoyemo imari bitagira uko bisa ndabaza nkabaza ababikora nkabwo ufite isoko ryabyo ati biraho ati hano ati mu gihugu cyacu ati ntabwo babyitabira ati ahubwo ati hari abanyakenya atabava muri Kenya benshi ati mufite oda y'ibintu byinshi muri Kenya ati hari ibintu Tanzania ati mfite oda muri za West Africa ni hano se ati hano ati ibintu ati bimwe biragorana ati bya procurement ati ibintu bitwa za procurement ati biragorana ati abanyakenya barabishaka kandi koko yabitwerekaga aho ngaho biraho hano se cyatuma tutabishaka cyaba ari iki ubwo ni ukuvuga ngo hari ikibazo amategeko yanyu ya procurement ku ruhande rumwe mufite made in Rwanda mushaka gutera imbere then muri procurement harimo don't buy made in Rwanda so ubwo ubwo hanyuma bibangikirana bite ubwo ambition yaba yihege ntabwo nyumva ariko ngira ngo mugomba kuba mubizi jyaho nagiye kubimenyera ngiye kubaza bigomba kuba barabimbwiraga mutagira ngo ndabeshya mbanze mbaho urugero nasanze ahantu bakora ibintu byo kubaka yitwa Strotec nahamaze umwanya nahatinze baransobanurira ba rwose bampa n'ingero zo kumpa evidence ibintu byabo bifite agaciro bampa naho n'ababishaka bamaze gukora oda byinshi cyane murazizi bakora rukuntu bakora ibintu by'ibyatsi ibintu biva mu mirima mu by'imiceri by'ingano n'iki barangiza bakabikora bagakoramo inkuta bakora n'ibyuma bya steel bakora n'amabati meza rwose atari ayandi njye mbona ufata utya dufite ukabica nk'urupapuro barangije banyereka amazu atandukanye bubatsemo nagiye muri iyo nzu navuze nti naranyazwe kuba narubatse bataraza njye mba narakoresheje inzu nziza kandi wajya mu biciro ntabwo bahenze ubwo bakimara kunsobanurira
njya gusura handi uwo mu zone imwe nza kubaza abantu bo muri iyo zone ndavuga ariko kuko byagaragaraga nkaho nabazaga ayo mazu yandi yubatse muri muri economic zone arimo za beto arimo za sima n'ibyuma bindi nabyo byose bavanye hanze by the way biragaragara ko bihenze ndanababaza nti uko iruhande rwanyu bakora ibintu byubaka kuki mutubakishije ibi bibari iruhande mwagiye gutumira ibintu hanze y'imipaka ndavuga muri zone none hose ndanayisohokamo ndavuga muri zone ubwayo inyubako zirimo zari zikwiye kuba zirangizwa niyo investment abantu bakoze barabisizaho bajya kuvana ibintu hanze bibahenze bigomba kuba bikuba nk'inshuro ebyiri cyangwa eshatu iyo baza gukoresha ibyo biba ari iruhande made in Rwanda urumva icyo nshaka kuvuga byarangiza rero bikajya noneho mu mashuri bikajya mu kubaka amavuriro bikajya mu kubaka amazu asanzwe cyangwa yandi twita low cost houses bahakubwira ko byatwaye miliyoni miliyari icumi z'amanyarwanda igice cyabyo ni amabuye batunze bayavana hanze y'imipaka amabuye sima ibiki iwe nageragezaga nkavuga Yesu ubu ibi bintu nk'ubwo yambwiye mpaye urugero namubaje nti nk'ubu umaze kubona order yo kubaka hano mu Rwanda inganite umpaye agaciro mu mafaranga yarambwira ngo umwaka wose amaze gukora nka miliyoni imwe ko ariyo order yabonye miliyoni imwe y'amadolari ndavuga ariko siti n'amadolari ni miliyoni imwe y'amadolari ni make cyane ugereranyije nibiba bishaka gukorwa bikoreshwa ibyo ngibyo bikorerwa hano ubwo ni nka kimwe cy'ijana hari uwari wagera aho ngaho mvuga ariko hari uwari wagera ngo arebe uko hameze urahazi ibyo mvuga urabyumva warabibonye si simple CDS na chief wa police barracks za kuba kwa bikoresheje biriya bintu ntizigira uko zisa kandi ntabwo zahenda ariko ubu either mwarahenzwe cyangwa se ntimwubatse kubera ko bihenze either mwagerageje kubaka mukoresha ibihenze cyangwa se ntabwo mwubatse kubera ko mwagiye mu mibare y'ibyo mwakoresha bindi musanga bihenze murabyihorera bigomba kuba ari uko bimeze one or the other ariko muzajye murebe n'abaturage mwubakira by the way rimwe kenshi mujya mwubakira abaturage iriya bikorwa byo muri za liberation days mukora hariya mwakora ibikubye inshuro icumi mukoresheje ziriya matiri absolutely
Ibi rero ntabwo nzi aho twabivana umuntu ibintu biraho ariko kugira ngo utekereze neza ubikoreshe neza byo umuntu yabibashyira mate cyangwa tuzabishyiramo dute hari ibintu biraho dukwiye kuba dukoresha tudakoresha umuntu yabigira ati ni made in Rwanda ubwo umugabanyiriza ahandi hantu hanini hari aharavuga ati umunsi nabonye oda nini cyangwa abantu ati usibye izi ngizi nabonye z'abanyakenya n'abatanzania n'iki ati rwose no pressure ati nifuza no gukora expansion nkakora uruganda runini rurusurunguru inshuro nyinshi kugira ngo noneho izo oda zigenda ziyongera nshobore ku kandi icyo bivuze kindi ni iki rero noneho mwari mukwiye kuba mwumva iyo uruganda ruri aho ari urwo gukora amazu ijana mu mwaka sibye ko ruri hariya yambwiye ko ari ibihumbi bibiri ku mwaka ashobora kubaka materials zihari ariko uko rugira capacity nini ni nako bihenduka iyo umushyize kuri ku mazu ijana mu mwaka urumva icyo bivuze birahenda so abantu ba procurement ndaza kurwana namwe rwose procurement igira n'ikibazo na made in Rwanda ndaza kurwana namwe pepe ntabwo mbyemera namwe ntimwari mukwiye kuba mubyemera ntabwo mwari mukwiye kubyemera ariko batarahagera cyangwa batumva iyo mvuga muzagera hariya muharebe ubwo rwose banadushyize batweretse ari ibintu bita nka stress test kutwereka ukuntu bikomeye biri durable bakanabitwika bikanga gushya test nyinshi batwerekaga kandi ubwo by the way icyo bivuze kindi ni iki muzi bya bintu bijyanye hari ibyo bita ibintu bya green economy green energy green everything green nicyo bivuze iyo nzu wubatse ibifite component nini cyane yo kuba green yo kuba clean mu bijyanye n'ibidukikije rero ngendagira ngo mwebwe bayobozi mukanguke dukore muve nta gihe dufite kigeraho cyo ku zabikorejo cyangwa nzabikorejo ubundi oya bikora ubu pressure urwego rw'ubukene no kutamera neza dufite bikwiye kutubera pressure bituma dukora ntitugitegereze undi munsi abayobozi nimwe mbwira nimwe nshaka ko mubyumva mutyo tugakora tukihuta tukava mu kuzarira niba ari made in Rwanda yigire priority ni made in Rwanda kandi nabwo niba uyishaka kora byinshi as many as possible made in Rwanda byinshi bishoboka
nta nubwo navuze ko made in Rwanda ari yo gukoresha mu Rwanda gusa nge ndi nk'abanyarwanda no kuvuga ngo ijya kurisha niba ushobora gukorera export twari ibintu hanze ni byiza ariko se bikubujije guhaza igihugu cyawe you export sure priority ariko ntabwo simbuka gusa ngo ujye kuri export utabanje no guhaza igihugu cyawe sibyo agira ngo icyo natwayeho umwanya mwakoze kwihangana ubanza mwategereje n'igihe kinini ni ugushakisha uburyo muri mindset yacu mu myumvire yacu twakora ibintu bizima tukabikora tukihuta nta buri wese afite ubushobozi uko muri aha mufite ubushobozi bwo kubyumva sinzi impamvu byahora bisubirwamo buri gihe cyangwa twasiga ibituri iruhande either ntitugire icyo dukora cyangwa tugakora ibindi bitadufitiye akamaro so ni appeal nakoraga rero kuri mwebwe bidahindutse ni ukuvuga ko tuzadindira mu byo twifuza kugeraho mu gutera imbere n'ibindi nagira ngo rero mbashimire kandi dukomeze ikiganiro bitewe n'uko mubishaka nawe